ahubwo boss ninzanye raporo z'iby'abakozi bakoze muri kiracyo. Umugabo ni inyangamugabo urabizi ngomba guhagararira okay aho utari najya kapo mwakokaga gukurikirana nawe abo bakugiraga nabi ugasanga nawe wenda babikiraga makano gato gata kose muri iki cyumweru ushobora gutangira akazi muri iki cyumweru ngize oya huye oya byize batoroshye nibidinwa byabo eh afi afi Eh, bro, vana sor fit. Hagari we mbasi. Ah, chali ziti. Ah, jenda. Ah, hai kumi yobona wifata urukoko semu. Chali na kumu gol ziva. Eh.